Abantu bari bafite ibyifuzo by'abagabo, Imana irambwiye ngo hari uko ibigenje. Pfukama hasi uzamurira Imana icyubahiro, kuko hari ibyo ikoze mu ruhande rwawe, hari icyo Imana ikoze muri famille yawe. Mbonye Imana iguhaye kurya umwaka amahoro, mbonye Imana iguhaye kuwutambuka. Ijambo ryarambwiye ngo muzaba umugisha, muzawugirira mu mudugudu mutuyemo, muzawugirira ndetse no mu rubyaro rwanyu, muzawugirira mu mirima yanyu, inka zanyu muzabonamo umugisha. Uwiteka we, turi imbere zawe, turagushimye kubw'umugisha uduhaye. Uyu ni umugisha tugiriye mu materaniro, uyu ni umugisha tugiriye mu nzu yawe. Icyubahiro ni icyawe, Mana. Urakoze ko mbonye abantu bose bari kwakirira isengesho. Mana Data wa twese, Uwera wa Isiraheli, turagushimye nanone. Uri umukozi w'umuhanga, urahambaye Mana. Waravuze biraba, ndetse utegetse birakomera. Ni weho waremye isi, ndetse ijuru ribamba mu kirere. Mana, waremye ibyo washatse byose, urangije urategeka bimwe bibaho, urangije ugeze mu nyanja, haleluya, nuko ushyiramo amafi n'ibindi wabonye biyinezerewe. Mwami, natwe turagushimye ko utatugize ibiti, turagushimye ko utatugize amabuye, turagushimye ko watugize abantu, turagushimye ko watugize ibiremwa bifite agaciro. Haleluya, Yesu, turagushimye ko no mu ipfa ryawe tuzishima, turagushimye ko no mu gihe cy'iherezo ryacu tuzakunezererwa. Mana, haleluya, ngushimiye ubuntu n'imbabazi ugira, ngushimiye urukundo n'uburinzi budasanzwe uturindisha, ngushimiye imirimo n'ibitangaza utugirira bya buri munsi, ngushimiye imbabazi zawe ziduhoraho igihe cyose. Mana, icyubahiro ni icyawe. Nyemerera kuri aya masaha, kuri uyu munsi, haleluya, uturebane amaso y'imbabazi, maze utweze, utubabarire amafuti, tubabarire imigayo, tubabarire ibicumuro byose, tubabarire ibyaha twakoze. Haleluya. Binyibukije Dawidi, niwe wavuze ngo hahirwa uwo Uwiteka atabaraho gukiranirwa, ngo nuko maze ngo ibyaha yakoze byose bigatwikirwa. Haleluya. Reka tubabarirwe nawe Mana, reka tubabarirwe nawe Yesu. Uyu mwanya twisuzumye, uyu mwanya twirebyeho, nta cyiza twibuka twakoze cyadukiza, nta cyiza twibuka twakoze cyaturengera, nta cyiza twibuka twakoze cyadukiza. Ijambo ryarambwiye ngo nta kindi kizadukiza ku munsi w'ikibi uretse ko twejejwe kandi tugakiranuka, tugakora n'imirimo yo gukiranuka. Mwami wanjye, ngaha abamama turi imbere zawe Yesu, abasore n'abakobwa twahageze, abapapa turahari. Uwiteka we, reka utwibuke, reka uturengere kuri uyu mwanya, umugoroba udasanzwe, umugoroba w'ubutabazi, umugoroba wo kuramya, umugoroba w'umunezero, umugoroba udasanzwe. Uwiteka we, hari abataramiye ku macupa y'amasaha, hari abataramiye mu kabari, hari abataramiye mu tubari, hari abataramiye mu maroji, hari abataramiye ahantu hatandukanye, bamwe ndetse benshi batanaguhesheje icyubahiro. Ariko Yesu, uyu mwanya dutaramiye, haleluya, ku nkono y'ijambo ryawe, uyu mwanya twe dutaramiye mu nzu yitiriwe izina ryawe. Yesu, uyu mwanya twe dutaramiwe, haleluya, ku ijambo ryawe rizima. Nyemerera uturebane amaso y'imbabazi. Ndasenze cyane nsengera umurimo wawe, ndasenze cyane nsengera umurimo wawe. Mwami wanjye, muririmbyi yararirimbye ngo oh, hembura umurimo wawe Mana, ngo kuko bajyaga barira itorero, abo Satani yamaze kubagusha, abo Satani yamaze kubasubiza inyuma, abo Satani yamaze kubasubiza mu buhenebere, abo Satani yamaze kubarindimura, abo Satani yamaze kubavana mu byizerwa. Ariko Yesu, ushimwe ko muri Yobu handitswe ngo haracyari ibyiringiro. Haleluya, haracyari ibyiringiro ko igiti cyatemwe, haleluya, ngo kizongera kigashibuka, kikera imbuto zacyo nk'iza mbere. Ni ikimenyetso cy'imbabazi. Naho ibigeragezo yaba ari byinshi, naho amakuba yaba ari menshi, naho ibyago byaba bibaye byinshi, igisubizo kirahari. Jambo ryawe ni rizima. Jambo ryawe ryaravuze ngo naho ibyago n'amakuba by'umukiranutsi yaba ari byinshi cyane, ngo ariko Uwiteka amutabara muri byose. Haleluya! Niba uri mu mwuka, azamura haleluya mu ruhande rwawe. Yo, imbaraga zawe Mana, imbaraga zawe Yesu, imbaraga zawe Kirisito, imbaraga zawe zidasanzwe, imbaraga zawe nizo zikora. Twaje kugusaba Mwami, twaje kukwinginga ngo tukubonereho umugisha. Yabesi yakuboneyeho umugisha ni ukumwagurira imbago. Umaze kumwaguriraho imbago, umuhereza umugisha rwose, nawe aragushima kuko uri Imana. Natwe turagushimye Data wa twese, turakunezerewe Papa, turakunezerewe Data mwiza, turakunezerewe Murengezi, mu izina ryawe rikomeye, mu izina ryawe rifite imbaraga, mu izina ryawe rifite gukora. Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Leto de sede stribe, mu izina ryawe rifite gukora. Umurimo wawe turawusengeye. Dusengeye abakirisito, dusengeye abizera bashya, dusengeye abamazemo iminsi, dusengeye abavugabutumwa, dusengeye abaririmbyi, dusengeye abanyamasengesho, dusengeye itorero kuva ku rwego rwo hasi ukagera ku nzego zo hejuru. Uwiteka we, imbabazi zawe nizize mu murimo wawe. Oh, haleluya! Reka abakozi ubongerera imbaraga, reka abakozi ubongerera amavuta, reka abakozi ugumye ubakoreho, reka abakozi ugumye ubagirire neza mu izina ryawe rikomeye. Ndasenza abari mu ngorane zitandukanye uyu mwanya ngo ubohore, uyu mwanya ngo utegeke, uyu mwanya ngo ugire neza. Reka imigisha yawe ikinguke, imigisha y'imbaraga, imigisha yo kubohoka, imigisha yo kwakira, imigisha yo guhembuka, imigisha yo gushima, imigisha yo kukunezererwa, imigisha, haleluya, imigisha reka ikinguke Mwami. Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Ni ukuri nkiri imbere zawe Mana, nongeye gusengera abari mu ngo tokena bodestide biwantevone de selabide tribe. Yesu, reka wururuke mu ngo izari zisenyutse uzikomeze, izari mu ntambaro uzishyire mu bisubizo, izari mu ngorane ubivaneho mu izina ryawe rikomeye, mu izina ryawe rifite imbaraga, mu izina ryawe rifite gukora. Ayi Uwiteka we, naba ari twe Mana, naba ari twe Yesu, izina ryawe ari ryo rishyirwa hejuru. Naba ari twe Mwami wanjye, naba ari twe Kirisito we, ukuboko kwawe ariko kutugaragaraho, izina ryawe riganze, ukuboko kwawe kugaragare, icyubahiro cyawe gitwikire, amaraso yawe, amaraso yawe, amaraso yawe atubera ubwugamo, amaraso yawe asenya ibyadusenyaga, amaraso yawe akubitire gusenya ibyari bidukanuriye amaso, ubisinzirize guhera. Haleluya, haleluya! Ibyari bimeze nk'imisozi ubirira tubirimbure, uharinganize hamere nk'amataba. Yesu we, ibyahoreraga nk'imigezi ubiturishe, izina ryawe rishyirwe hejuru. Ibyari bizamutse nk'imiriro ubizimye, kuko ari wowe wazimije n'itanura ryari ryakirijwe Saduraka, Mishake ndetse na Bedenego. Mu izina ryawe Yesu, reka turengerwe nawe. Ndasengeye Mwami wanjye urubyiruko. Urubyiruko rurafite ingorane nyinshi cyane, urubyiruko rurafite amagorwa menshi cyane, urubyiruko rurafite ndetse impungenge nyinshi cyane. Ariko muri uyu mwanya ndasengeye urubyiruko, urubyiruko ngo uruzigame, uruzigame mu mbaraga z'Umwuka Wera, uruzigame kubw'ijambo ryawe. Mu izina ryawe Yesu Kirisito, urera kandi urakiranuka, uri Jehova Rafa, uri Jehova Rayi, uri Eroyire, uri Adonayi, Imana itanga, Imana isezeranya amasezerano kandi ukayasohoresha gukiranuka kwawe. Ayi Uwiteka we, niweho turamburiye amaso. Turasengeye igihugu cyacu. Turasengeye igihugu cyacu, Mwami. Reka igihugu cyacu gihereza imbaraga, reka igihugu cyacu kigomeze kugituzamwo amahoro. Turasengeye abayobozi bakiyoboye, uhereye ku mutwarasibo, ukageza ku mudugudu, ukageza mu kagari, Uwiteka we, ukazamuka mu murenge, haleluya, ukageza mu karere, ukageza ku ntara, ukageza mu Nteko Ishinga Amategeko, ndetse ukageza kuri Perezida wa Repubulika. Haleluya, haleluya! Imbabazi zawe ziganze mu gihugu cy'u Rwanda, amahoro yawe asesekara agumye muri cyo. Uwiteka we, ukuboko kwawe kuturasire. Yesu we, ineza yawe ituganze. Reto de saidego netelantevo nede selabide trabevo. Reka utugirire neza, Mwami, reka utugirire neza iyera. Haleluya! Uwiteka we, ndabyibuka, Mwami wanjye, 98 ubwo twaragusenze, uravuga uzaduha igihugu gitemba amata n'ubuki. Uwiteka we, twarakubonye, twarakubonye. Uyu munsi turakubona, uyu munsi turakubona. Imirimo n'ibikorwa ukora byose nibyo kuguhesha icyubahiro. Mana, turagushimye kubw'ineza, turagushimye kubw'igihugu kigari waduhaye, turagushimye kubw'igihugu cyiza waduhaye. Mana, turakigushimiye. Komeza ukigotesha imbaraga zawe, komeza ukigotesha ubwiza bwawe. Ni nako dusengeye n'ibihugu by'abaturanyi, ubitungisha amahoro yawe kubw'imbaraga n'umunezero utanga, ugabira abakunezeza kandi abagukunda. Data we, sengeye abari bugufi, sengeye n'abari kure. Unyumva wese wakirira isengesho abohorwe nawe, wakirira isengesho yakira imbaraga ziguturutseho. Yo, haleluya, haleluya! Ijambo ryawe ryaranejeje cyane hariya muri Zaburi ya 23: "Uwiteka niwe mwungeri wanjye, sinzakena. Andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, anjyana iruhande rw'amazi adasuma, nkumva nguwe neza." Mana, turakunezerewe, nta bwoba tugifite kuko isezerano ry'amahoro turifite muri Yesaya 50 umurongo waho wa 7: "Kuko Umwami Imana izantabara, nicyo gituma ntamwara, nicyo gituma ntatinya, nicyo gituma ntafite isoni, nicyo gituma ntabica intege, nicyo gituma netodese sayirego, nicyo gituma ntazakorwa n'isoni." Haleluya, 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 haleluya! Ngo ntunganyirize ameza mu maso y'abanzi banjye, niko Zaburi ya 23 yambwiye ku murongo waho wa 5. Izina ryawe nirishyirwe hejuru, izina ryawe nirihimbazwe. Oh, haleluya! Mana, wakoze kubana natwe, wakoze kuduteranisha. Ndabona umugisha wawe hagati muri twe, ndabona umugisha wawe hagati muri twe, ndabona imbaraga zawe hagati muri twe, ndabona gukira hagati muri twe, ndabona kwaguka hagati muri twe, ndabona gutera intambwe hagati muri twe, ndabona kukuramya, ndabona kuguhimbaza, ndabona kukunezererwa. Oh, haleluya, haleluya! Ndagusabye wewe uri kunyumva muri uyu mwanya, pfukama hasi uzamurira Imana icyubahiro kuko hari ibyo ikoze mu ruhande rwawe. Zopelantegonede tayire, zamura icyubahiro mu ruhande rwawe. Hari icyo Imana ikoze ku buzima bwawe, hari icyo Imana ikoze mu rugo rwawe, hari icyo Imana ikoze mu mirimo yawe, hari icyo Imana ikoze muri famille yawe. Mbonye Imana iguhaye kurya umwaka amahoro, mbonye Imana iguhaye kuwutambuka. Re zonte la kebone de sela de tribe. Mbonye Imana ikugiriye neza, mbonye Imana igutabaye, mbonye Imana igutabaye. Amagambo yaravuzwe ariko Imana ikurutishije abavuze. Mbonye imvugo zizamutse ariko Yesu agusubirishije ineza ye. Wazamuriye Imana icyubahiro, wazamuriye Imana icyubahiro. Imana ikurinze, Imana igutabaye, Imana ikurengeye. Oh, haleluya, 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 haleluya! Yo, imbaraga z'Imana, ndabona umwuka w'Imana akujeho, ndabona impano zikingutse ku buzima bwawe. Umwuka w'Imana arimo kumbwira ngo akira impano y'ubwenge, akira impano yihishurirwa. Bamwe bari bamaze iminsi baterekwa, abandi bari bamaze iminsi batakirota, abandi bari bamaze iminsi ku ntebe z'amaganya. Pashi katika jina la Yesu, izo ngizo Yesu arazirimbuye, izo ngizo Yesu arazirukanye. Ndimo kumva ijwi rimbwira ngo mbabwire ngo. Imana ibakinguriye umugisha ukomeye. Imana ibakinguriye umugisha ukomeye, kuko Imana iduhaye gutambuka muri uyu mwaka turi amahoro, tugasoza umwaka mu mahoro kandi tugatangira uwundi mu mahoro. Izi ngizi ni imbaraga z'Imana. Abantu bari bafite ibyifuzo by'abagabo, Imana irambwiye ngo hari uko ibigenje, kandi bigenjeje neza, kuko ihojeje amarira yanyu. Mana, ndagushimye. Komeza witamure mu ruhande rwacu, izina ryawe ryamamara ibihe byose. Mana, waravuze biraba, utegetse birakomera. Retode sesayirego, fata mbiri, fata mbiri ibyari bigamije gufata ubuzima bwacu. Oya, fata mbiri ibyari biziritse imigisha yacu. Vunagura ibyari birimo kutuvuna, cogoza ibyarimo kuducogoza. Hereza umugisha inzira ducamo, hereza umugisha imirimo yacu, hereza imigisha imiryango yacu, hereza umugisha, hereza umugisha, hereza umugisha intekerezo zacu. Ijambo ryarambwiye ngo muzaba umugisha, muzawugirira mu mudugudu mutuyemo, muzawugirira ndetse no mu rubyaro rwanyu, muzawugirira mu mirima yanyu, inka zanyu muzabonamo umugisha. Uwiteka we, turi imbere zawe, turagushimye kubw'umugisha uduhaye. Uyu ni umugisha tugiriye mu materaniro, uyu ni umugisha tugiriye mu nzu yawe. Icyubahiro ni icyawe, Mana. Urakoze ko mbonye abantu bose bari kwakirira isengesho bakiriye n'ibitangaza, bakiriye no kubohoka, bakiriye no kugirirwa neza nawe, bakiriye ishimwe. Haleluya, haleluya, haleluya we! Imbaraga zawe, Mana, reka zikomeze ziganze. Reka tugukomere amashyi, tukuvugirize impundu, kuko ukwiriye icyubahiro ibihe byose. Amen, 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 amen. Imana ibampera umugisha kandi Imana iha.